ugiye kuduha ubuhamya muzehe gahurura yarari hano byose yarabibonye ariko azi byinshi cyane azi byinshi na mbere ya jenoside kuko yigishanyije na papa wanjye ndabizi afite amateka menshi kuri jenoside reka tumutega amatwi arakoze Lydia kuba mpaye umwanya nyakubahwa guverineri w'intara y'iburasirazuba nyakubahwa umunyamabanga mukuru wa CNRG nyakubahwa meya w'akarere ka Rwamagana namufasha abayobozi b'inzego z'umutekano bavandimwe abayobozi b'izindi nzego mu myanya itandukanye nanjye nta mwanya wo kwihanganisha abantu bose ari abari ahangaha ari mu Rwanda hose duhuje amateka y'iki gihugu nitwa Yusufu Gahurura navukiye mu Rukaryi akarere kose ari ku Rukaryi mu turere twa kera ndavukira ndahakurira ku bw'Imana ngira ngo ariza nasariza nibutse ijambo ry'urwango numvise kuniga kizaza nacyashye umugore wa mukuru wanjye abantu babiri mwaka karindwi niko se bazungu sidore nari ibitanda kiri clavier yahoze ari mu rwego rwa 12 ubwo se bazungu ngo ni kirangirire cyo kwa district w'ingabo ama district wa TP Kigali yari igishe mukuru wanjye amutahira ubukwe ariko nyine ko turi kumukunda cyane yari yamugishije ariko mu mateka yari yishe maru ni hari inkungu na munyaga babwiye muri meeting y'i Kayonza enda kumva uko urwango rwari rumeze nari umwaka wa nyuma nasi ruhushya itariki enye z'ukwa kabiri bibiri na mirongo itatu n'icyenda nari kumwe n'umubyeyi wanjye Uwimana Francois nawe wishwe muri jenoside sebazungu araza asanga nk'ibitanda bari bateye igisharagati atari aho nkunda abatutsi asuzuka ibitanda kubera ko ibitanda atari yishe abatutsi ari buri wese iki gihe yacyo ari ibicumbi hafi y'abatutsi bihoze urimo muri ndirimbo abanyamakuruza yasinye buzana aramusubiza turabona inkuna amatongo aho kantu kanashimishije numva kandi koko ibyo yavuze ni ukuri sebazungu yateye amatongo muri ubuganza arayasonzera icyo ukora mu ruhererekane rwa jenoside ku n'umwe washyize mu bikorwa jenoside y'u Buganza amatungo barayabonye rero ngarutse inyuma navutse muri 51 ukwezi kwa cyenda itariki ya 21 iyo bavuze amateka bya iyo deseni imyaka 10 ya 1959 natangiye primaire mirongo itanu n'icyenda nari ntegeye guca akenge mirongo itandatu n'imwe twabonye hera kwa Fred Rwamagana byose byabaye ndeba itandatu n'imwe itandatu n'icyenda narebaga nabwo ndetse nibwo natangiye gukora akazi ka leta n'umwarimu wa tronc commun imyaka ibiri tugakora normal inferieur ndangiza itandatu n'icyenda semanza runini abana bagiye bitana narebaga ko itandatu na kane icyenda na kane nari umurezi w'ibicumbi aho rero kuvuga ibyangahe mwurire ntibiri kuri njyewe ariko nibura uko twabayeho mu kazi k'uburezi nakoraga biteye agahinda twabaye abantu barira
kukirungurira habaga bari bose bari njima mu ndirimbo ya musore bari kuvuga wiri mabare rubona nawe Kimbazi Gahengeri na Muyumbu ujyaga kubera icumbi yatuye nyuma y'igihe ibyo by'umuhanda uvuye hariya kuri Mugesera kubakomeza guca ubwahozo kugera intunga agapani ko hino ukore gatungo ukongera Gahengeri n'agapani ka Muyumbu ahandi hose hatuwe nyuma y'igihe kubwa basi basore bavugaga na ba minisitiri biriya ntizabera ko tuzamo abantu babiriya mu majyaruguru Ruhengeri Kigali Ngari n'agapani biriya za Tare za Mbogo za Musasa na Rushaki n'agapani ka Ruhengeri n'abake bari bavuye za Byubayi hagiye batoye uko twabayeho mu burezi guhera 72 na rimwe iwacu bari bahungiye hariya mu murenge wa Gashanda muri Ngoma birukanywe hari rubona unavukiye ibyacu byagiyemo n'abandi barimo amazina yadusi rwose rubona cyane igihe cya demokarasi nibwo maze yasebuhura imibare yaje ku bantu rw'amateka umubiri amazina uko yisebuhura hakaza musajya ihoberwana hakaza n'ungunzu winawe inaha muri hari bantu habyera n'abandi b'abaniga n'abahize cyo muri gihanga baraza batwa ku mateka y'igihugu ariko ugasanga demokarasi uko bivugaga ndize buragewe umuturage wo hasi kuvuga ngo demokarasi ngo ubuyobozi bw'abaturage bushyirwa abaturage ntabyo bizi pe kuri bo demokarasi kwari kurya inka kwica gusahura kwambura abantu byabo bataruye ni rwo rwego umuturage wo hasi umuntu biti wo hasi yari azi ko yiteze guheruka kwica kurya inka gusahura mbese ababeyose ni muri urwo rwego rero ibyo bavugaga kuvana abanyeshuri batutsi mu mashuri n'abakozi b'abatutsi byarabaye bivuga ko abakoragera muri basubirwa bakayitari karori bagashibwa basanze hariya babavanye mu kazi bakoraga muri sorirwa hariya za Musha batakoze cyane n'abarimu ariko nabyo byashyiraga bishyita kuko twaga turi ndibuka mwarimu wese twakoranaga avuga ngo ko mushira akaba muri ubu nawe wikaga kagabo arisi wari kuba karikoza hari inawe kuba konseye nibuka jenoside ijya kubaho imabare hari Sekimonyo iribona hari Ngabonziza inawe hari Maniraho imwurire hari Bakurukize ibicumbi hari buri Ngoma Gahengeri hari Nyamira ku Muyumbu hari funga neza hari za Matete Barukengera za Karenge za Murama za Gikariro ibyo ugasanga akarere ka bicumbi ya kera mu by'ukuri kari kagizwe n'ibice bibiri twitaga Payizana mu kuvuga teritori ya Muyumbu Nyakariro Bihembe Karenge Murama Murehe Zijya Nyamatete abandi bakwita Hot Payizana bakuba Hot Payizana hanze ya Payizana mu by'ukuri bahitaga akarere k'Abaganza byagira nka turi kuri Mwiriho bakaba ari umusozi w'Abatutsi kuko hari abarozi benshi nta na rimwe nize mbona wari Semanza acira akari urutega umuntu
wahanze akizana ibyo ntabwo yajya gukorera ku kirumurira ntibakuru umututsi bajya imbere y'abanyeshuri bagatangira guharura abahutu muhaguruke abahutu abatutsi muhaguruke nawe uriwe ukajya rero wigisha amasomo y'amateka apfuye ni ikibazo n'ubundi bazanye n'amateka yo mu rwanda akosoye igihe yatekereje ndabaruka ku mezi gatoya yarakomeje na tatu amateka bayavuze bihagije birazamuka bigera mirongo inani n'icyenda habaye ikibazo hari twatangiye twumva amateka y'abantu bari hanze zikubye na bene bacu hari abanyamakuru benshi bayihuruza twabagaha kurya bagasoma ujya mu mutara bagasoma akaza agasomaneza bagenzi be baza kutubonamo uruntu ntabwo muri ntacyo twarigeraga ntabwo twitayeho dutangira gushyirwa mu majwi ndibuka ngo turakiyibuka ndetse bitewe bisanga abagabo iyo kwikoma uri karenzi uri kayibona kanisiyo uri gahora ari njyewe mbese wa mwana uri somana karenzi gahora mwambari ngo kuko dufitanye isano n'abantu bari kumurika hanze bashaka ndetse gushyira mu majwi umwaka burya n'ubutoroshya narifashe batanze nominasiyo sinzi ko navuze nta mwiza wo mu nama y'abarimu witwa bisanga abagabo avuga ati mujye mutegura amasomo mukore witana ngo buri wese agira mu isomo amakaye agiye yuzuye ndabona igihe byose uvuga nubwo ari amakosa aho kwiga bishushanya mu makayi muzaze muri birando magereza yanerekana umusaruro uvuye mu banyeshuri byo kuri benshi mirongo mu ikayi ntabwo izakora ati ntumva ntushaka kuba mpamitasiyo ndagenda ntigire ubona nsiga mukuru wanjye nakebuka haza n'ukuntu nkabara arantaga ngo tuzakoresha ndamaze nyuma y'iyo bazakwica ngende igende yewe si ubona kagabo wishinga uriya nabisanga abagabo bazakwitana byarabaye ndagenda ntibyatinze mirongo icyenda inkweto ziba zirateye ndi rubona bitanze rwose ndabyibuka abantu baje bari rubona bavugiye iyo bimaze bisibiri zikoreye imitumba ngo yo guhamba rwigema arimasiyo ari yose sinakubwira byaciyeho gatoya basubira iwa magana ubu mbese dutangiye kujya mu mibereho mibi cyane natinze byakomeje itariki ya gatandatu iragera hari kuwa gatatu nari mu nama y'ubugenzuzi ya kozibi ndatashye ngeze mu rugo ndetse nza no kuryamira hari umukecuru watwaraga ibishyimbo ati mwanamusiyo wemwe ni mwanamusiyo ngo rege nk'aho murasinziriye kubera ngo umubyeyi yapfuye ntabwo nari nafunguye radiyo umubyeyi yapfuye nde ati perezida Habyarimana ntabwo umugore mbe mubwire ikarabaye nayiye ntibarigenje uko byagenze ntibyatinze tumenye yuko iryo joro bukeye bwabo uwo bisanga abagabo yakuriye derende hari intunga bahari intunga bica barambuka hari ibicumbi kwa pasiteri Kayiramahe umusaza kajya abaye mariko bagira mu batisobe ifeli ya mbere yabereye kwa kavire bazatoha si wabo y'umwana mc turi kumwe ikintu cya karindwi ku muyumbuho
bageze saa saba bageze ahita inzige kuwitwa Karangwa Simoni Gatwa Tarisise na Kanani Vincent n'umugore we ntabwo byari bikomeye cyane kuko nko kwinyiguza kuko abari batuye ishyamba ryose yabasitse yavuga yo muri peyizana yari yatuwe n'abavantara yagiyeyo bari bafite gushyira mu bikorwa jenoside inaha rero ukwa karindwi na munani twagejejwe kujya guhamba karatire za Toha abavuye hirya y'umuhanda bagashaka kutubuza guhamba umuvandimwe wacu turahatana tumuhamba forcément bamwe bafasha ariya barwana abandi batukura basubira turamushyingura tunurwama uyicara munsi aho wakomeye munsi hakoreye n'igihanga hano imurire bamwe ba ruguru n'abaruguru bari bakeneye kwambuka bazi n'imurire bikeye rwamagana ubwo twebwe twatanze piyenta mu bidasha tugifite nibura kwibeshya ngo tukubire abantu bamwe mu bakobwa bari mu mashyaka ba MDR abandi bari muri PL twibeshya ngo turi kumwe n'abantu barakuru byatinze tariki ya cyenda bati mujye kwiza bariyeri ngo murinde inkotanyi tariki ya cumi teboko ariko ba cumi n'umwe bakaba bavuga yuko twagombaga kwirengera gukumira abantu bavuye muhanda tugarapfa rwamanywa ku masangano y'umuhanda uve nawe n'umuhanda ku bicumbi ubwo nabuhozo aho ngaho nibwo umuntu yari agatuye rero twavuye mu nama wowe uzi ubwenge ntuzamuke kuko ngerwa iriya araba akantu ubu yambwiye atyo fata abana twari twasigaranye mu rugo ko umugore ari niwe muri rya kare nimugoroba arambuka hejuru y'Rwamagana mfata inzira ku wa mbere tariki cumi n'imwe z'ukwa kane nambuka kuri baraje ndaza ngera ngahe epfo ikaba ya japeri hari yatuye umukunzi y'abandi bagomba kumukiza ari nawe wenyine utashoboye gushyira mu bikorwa muri mirongo icyenda na kane jenoside yakorewe abatutsi ubwo narahiriwe n'abana n'inyana njye ishaje irongoye bivuga ibishyimbo ushobora kuyikora mu gishuri akabati amavarizi nerekeye aho ngaho ndafunga nzabane amaherezo ntawe ubetse nanjye serivisi ko zabaho ndambuka ndaza njye harengeye kuri shapeli njya kwa bakurikiza ubu ngubu aha twakira rwose imishahara niwe tuba tuganira inka inyamishyamba mu zindi abana bajya aho ngaho mu rugo tuba tuganira tutari ku bintu bidakiba hehe ku wa mbere burira buracya abagenzi nawe bose abajya rubona batangiye kuza bakurikiye ariko batangiye gutwika n'abakwima abana baraza noneho twese dutangira ku ishapeli imbere y'ibi turaharara ngo bice mu gitondo rwa gatatu iyo twasusuruko tugeze mu saa tatu haza igitero tuvuye nawe kwa konsemani raho deni dore ko buri murenge wose we ufite abantu b'intoranywa mu izo ntera hamwe bazana icyo gitero bazamukira kuri baraje ya gashara hariya ko baraje yo hino muceri hariya mu gacyana na kabuya baraza giriri abantu barisanza batangira gutera gerenade niba ko yafashe witwa mushumba w'ikibuga rwose yagendaga ku kibano yaramugaye hasiga ubuzima abantu
bakwiye imishwaro batyo twavuye tuja twirukanka tushaka gatanga munsi ya robine hano gake yakawe yaramurire turambuka turakabuza turagenda turikije rwamagana turagenda hari amaguru amatwi zepfo hagati ya kigabiro na mwurire hari akagezi gahari gatema ababazi dusanga abi bamagana bahashyize bariyeri baratuza pe uwo munsi rero urebye ntihaguye ubutwara ingufu tuzamuka ngo tuze dutanga ngaho hejuru kuri agasozi ka mwurire turaharaye ku wa kane mu gitondo ibitero bivuye impande zose bitangira kuza bigaba hano nta ntwaro twari dufite yindi byose gusa amabuye n'imyambi mikeya y'abantu bakeye babifite abavuga ba seridonyori umusaza w'ishimbazi bavunye modesta barutebuka ikiye n'ubungubu nuko twabagaho buri munsi turwana nta ntwaro mbega twasaga nk'abahigi bahiga nta ndwayi bafite n'inzara nyinshi umunaniro mwinshi birakomeza hari umuntu uri uruhara uruhara w'ingiyi agaragaza bushenyi yateye inshuro nyinshi ariko uko baza twatinsura uko baza twatinsura yabaye ku wa kane cumi n'enye ku wa gatanu cumi n'eshanu ku wa gatandatu ndibuka hari umupolisi witwa Munyakayanza w'ahantu ku muyumbu ngo ari muri konje araza afite ikibunda kimwe cyo kuta isasu rimwe bakongera kugira gukokinga amasasu yaramushiranye tumufata mbiri natwe turamukaraba hari undi mbere ko byagenze amanywa ava wowe hari undi wishe umusaza se wa torero yabuze ukarera ubwo yari akabitegera batambika ku rusi agana ku ishyamba rya Munyamuhoro yaraje yica umusaza yaragira inka ze twe tubambiye umusore w'icyabingo twabonye ibyangombwa bye ahisha ku basaza na bavutwa mbiri yaharenze nuko mbisituke siyeme rwose nta torero twari turi kumwe n'uwo mushinzi noneho ni kuri cumi na gatandatu bya bitero niko byazaga nibuka umudamu atekeye umwana igikoma hepfo hariya nyabusheruka ese umwana ndabagaje nyina nako isasu yaturutse hariya mu kuboko kankurire bamwisha umwana mu mugongo amuhetse kandi rero yateye iki gikombe ni agahinda ntabwo nafashe uruhamya ngo mbahambure yari yarumye naramenyereye mwihangane kandi niko bimera ndavuga ibyabaye kuri cumi na gatandatu niko byabaye umupolisi agahita agenda akurikira abandi wishe nawe n'uwo mu w'icyabingo mwumva gasurebye ku cyumweru baragaruka nanone tukasubizayo umunsi wa nyuma wabaye mubi cyane ni kuri cumi n'umunani ku wa mbere uyu munsi niho turibuka imyaka yuzuye makumyabiri n'itanu hano muri hari iki kibazo mbere ya saa sita barateye baturutse nguringiye nguringoma agira imana hari umuhungu wejeho umwambi wikubye ku nsina urahusha uramushyikiriye bazanye imodoka hariya ufite ku kabiri ya kare twazamutse iyo modoka
turabatesura abahungu baricumika. Hari mbere ya saa sita, maze urebye bagenda, twe turagaruka. Dusanga twigamba aho ko twarejeje. Papa, yatinze imanza cy'abaraza. Hari abasirikare. Abasirikare rwose rivuga ko baje baturuka hariya ku murenge, bahoze mu murenge wa Murire, rya shuri rya Sogorodi na Primaire. Baramanuka. Uwitwa Jido na Kiramirwa. Na hepfo yabo, Grenade yabazaguye ndi munsi yabo. Ahantu hari za Fibre. Hubatse amashuri ubu ya 9 na 12 kugira ngo ubuse mu mwaka wa kwishyura mu Nyabugogo. Uwo munsi rero bazanye uburakari bukabije nyir'intwaro. Kandi twebwe rero zari zabishyizeho ko n'amabuye ntabona ukuntu yateraga ko amasasu yaje ari menshi, n'abasirikare benshi. Nakuru byagenze baraje bajya mu makecuru hariya hepfo ku gikumba bari bari n'utwana bajyamo amasasi menshi yari yafashe abantu benshi bakubitwa ubugingo bwa kiboya twari turi kumwe avuga ariko ndabona abantu barwana umwe ashaka gutsindwa icyemeye ko kumwiba impunzi zizaza zikinjira mu gihugu abantu batsinzwe si njye kivuga isasu ryacu aha ngaha ni ukuyitanga mu mutwe wishingwe. Ubwo baragiye bajya mu bakecuru bajya mu bana yibuka mukecuru wa Doniya ariya mukecuru wa Kabahiga Kabatuziro n'abandi benshi n'utwana bajyamo barahondahonda bararimarima. Ni nabo bamwe muri bo mu bana hariho babakomekeye umwe nangaha bakiriho abandi rero imirambo yari yuzuye uyu musozi ku buryo umugoroba bamize mu saa kumi n'imwe saa kumi n'ebyiri nibwo bafashe bari bagihumeka batatanye bafashe gahunda yo kuvuga ati tugende turebe twasanganira inkotanyi ubwo bwakoze neza za Kayonza baciye hehe bamwece hano Nyabyimana wegeye Gishari abandi baciye aha ngaha za Sovu na Munyaga bareje za Nkamba ni kuko nanjye babwiye ubu ngubu hari umwana wanjye uburiza ntagihambiye waguye muri abo ngubu bagiye ikibi bw'ijoro sinzi yaguye yagwe Munyaga yagwe Nkamba yagwe Ruramira ntashweshwe narihanaguriye abo Garura Reliyose bari impanga. Ubwo rero kuri 18 mugoroba kuko umwana yari akomeretse nta kuntu najya kubigenza ndabona mwe mugende sha uwo mwana na nyina wabo n'abandi benshi bari bari kumwe ni mugende n'ibishoboka yose bizabera mu ijoro baragiye koko iryo joro sinjye kubabona. Ubwo ngenera aho ngaho muri izo ntumbi na mukuru wanjye nawe ntacyo yari yabaye ariko arutegera abandi bakomeretse nta kuntu umwana ni umuheke nta ndi bunyure ansaba amazi sinyabone n'icyo kurya nta cyari gihari akavuga ngo ariko mbigenza nkayima gusa werekeye mu gitondo yabwerekeye byose b'abantu baraza guhorahoza basigaye reka mfatirwe ngende nanone n'ubupfa n'ubupfa yakansubiriye nabo ariko nyuma gatoya mukuru wanjye hakaba mugenzi we bakoranaga ibisohokaga bahisi yavuga ati namenye ko uriho rwose ngwino ambuka ndakurengera ndakureba bwabaga afatize aragenda ariko yarabihishe ese ugiye hehe kuri umuntu yahunze agasubira inyuma ko wapfa ati ntacyo kibatibuka yagiye ngo kandi mu gitondo ageze iwe ntabwo bamureba n'inkomyi bahise bamufamurira niba namushyiriyeho ngo bamuhoraboze bamukubise inkoni mu mutwe batamusange iwe ni twa leta areba
kandi mwina kuriza anga kumva nyawe yari yari wacu inawe ariko naje ko byagira iki nari mfite nanjye kugira ngo uza gaje nabikoze nagiye nsubira hariya sheha anga nya ndakomeza ngira hariya kuri shapeho n'indi ngezeyo uriya magara ya nakara hari amaze gucya nsubira muri shapeho yagendeyeshemo n'umwana bakomeretse rero ko sinashobora kubishyira ku mugongo mubasha nanjye sinari ndiho n'inzara aricyo cyose mu gihe abibuze twiriwemo rero ariko nuko nigeze uwo nguwo uwo mukonseye avuga ati mugende mujyemo muje bakababona ntabwo mwarokoka mubemo mubona mubwije muze kuza ndabahisha isaha cyenda ageze ntazi uko abaza akariye nsanga hati dore mbese sebiti va marangurura n'umwana tujya hanze uhoje ibyo kukubaga sha aramanura yerekeza iwacu nawe ngeze epfo nshaka gutera amahane yo kwihagararaho no gukangata umwana ndetse ku papa ati ibigoro ni iki ni ugupfa no gupfa reka tugenzi yo ku iwacu nawe umwana ndamwumvira tujya imbere tugeze hepfo umwana n'umuhungu unigishije niko akabiruka ati mbe mwari ni ati sinakubwiye se ko kari bazabageraho ni nabibonyesha nawe umufangurira wo kuntu wabanga ugiriho ati nta kintu twaje ati genzi niwe ga baraje basize ayo ku bandi naragiye ngira ko kuri baraje nsanga ye ntumbe nyinshi mudamu ari unyayo n'abandi bari buzuye muri baraje muhari kinyi igipagasi cyo mu ruhengeri kiba tomasi igisuku hacyo icyo cyakoze mbere na mbere cyanege mu mufuka sinjye kubabeshya yakuyemo amafaranga ijana yonyine yarasigayemo yarayafata yarayatwara abagabo aho ngaho hafi kwa kayisa hari umukecuru uri kuza mu kanyarwaya afata umwana amujyana mu nzu ndarurungatara ngenda hirya njye hirya kubera ko bakibije kwa sentama barije ngeze kwa sentama bati ntabwo twibaza mu nzu icyo twakora gusa turaguha icyuma hasigaye urebe uko bari kurara nagiye amazi nanyoye ndara mu bihuru 2019 mu gitondo nibwo nabyutse niyo maniraho tujye dukora abari bavuye abacitse kuri icumu bavuye hariya za nkamba na ruramira bari bagarutse amasasu avuga uno mugoroba arimo kwica usanzwe arimo kwica abantu bagera ko kubahamba mu gitondo iyo rwanyasubirayo ufite ikintu yamaze yaba amayinite menshi y'abantu benshi bakururiramo bakarenza nk'ukoreza hejuru y'imbwa bahambye barimo guhamba mu gikari babaga ihene bavanga byose baricaye nibwo makumyabiri mu gitondo rero ndaje mfite imbunda ndagusabye n'uno wanjye nkwite umupanga mfata imbunda ndasirirangire nari namujyanye umwana kwa tisimu atatu wege wageze yicara ntingirira voye isoye twebwe mure isoye yibonye wicara aho ngaho ndicaye ngo ngwiki ni nk'amazi yo kunywa bazanira amazi na wicaye hariya ubwo baratetse ariho bagaragara ko barimo babaga inyama z'ihene bari batetse ngo dore sha ngo dore inyana yawe ngo izo nyama ni izayo ngo vayo urye nkanzanira iri jumba nari ikijumba kimwe cyonyine byananira ngo dore ko habaye
nako wite mugire ngo va mu maso agenda kicara ngo nanurira ngo dore imbunda yangeshe amasasu ngo tegereza ngiye inzije kuzana ndi ngo bwitegure mu kanya ngo senga ndaje kuzuza agenda agenda ruguru ngo nirute ngo abu muri sare ye hakara kaba kiri kiri mu sanganya habana ikamudeheranwa ngo gafurafura n'uko murangira basubiranya bashaka kuza kuntwara ngo bandangize akana karakinga gashyiramo seriye kuri kwa nkambura se adidi yosefu wagiye kuba umunyaka yaraje ntabwo nubwo yari guhabwa imvura mu masaha saba haguye imvura hari nako rwamagana ushobora kuba inkotezi ariko zahageze batiye bakumvise bavuga yuko inkotanyi zari rwamagana muzi ubwenge iyo mipanga n'imihoro n'amacumu mu bibiki ku mutima wanjye ntinarigiyeje ngo igihe inkotezi zatugeraho bayasanga banangije kuko urebye ibyo abo ari byo bashakaga ariko nzajya ku munsi we uwo mwana na mwese araza ahita abwira ngo sha ngo we niho ntibaje ngo n'amasasu ngo muri ho niba ngo nca gatoya ngo ndakwereka mu ngoro ndategereza ariko agakoti we yampaye ngo ntanjyane ngo ariko ntangize kuri bariyeri yageze mu masaka kwa muri muri rwa bugabo wari w'intambwe uruhare rwa ntwarisire n'abafungiye ngo njye mu bihuru ubu navuye ubu naramutse umugoroba wa 20 nsubire mfiyo ngiyo nubwo kwa Manuel ateka imana kugira ngo atari hano twakiri kumwe twamanye iyo minsi yose 21 tutari tumuteze isatuyeho 22 na 3 nibwo hari umuntu wavuye ahangaha mu rugo yoyo atabikwe nyarikabuya yatigeze yatambutse asa n'ujya kwa Kimonyo we yasaba umugabo umunyedidasi ati we yimotanye witeguye mu gitondo n'umukozi wa rwanda wahita yinambuka ngeze ubwo hariya kwa rwakazere gusoni urabona usanga nk'uko uwo muhungu yari ari umugore warashe tugenda nyuma tugenda kwa muganga twikaguye kwa muganga ari nubwo twageze i Rwamagana kuri 26 ngeze i Rwamagana ubwo umugore wanjye yari yagiye imbere abagiye ageze hari igishari n'umukecuru witwa Venansiya hariya bita mu murenge Kigabiro yampishije abana n'umugore bari bashimira nawe yahabwiye by'iturusu neza ko yapfuye haza umudamu ariko siwe gahorora nigiye twari muri we ariko yamuze narifashe ni ku itariki muri hano hagati ya sorasi nuko rwa kampanyi ni ku itariki bahabanye ubundi njye kwa muganga nabwo igihumura maze kujya ku mugorongero ubwo bityo ngo siwe waje ashyiramo byanjye mu bibiri ati ni umutima w'ikazi kurikirije umukanzi ndakomeza nshimiye cyane ko nasanze inkotanyi zageze hari aho zarakuye Rwamagana ariko reka mu mezi gatoya ndaza gushimira icyarimwe ngeze ku musozo ubwo twibuke 25 hari cyane kandi mu 2019 imyakaze ya 25 hagati aho ngaho ngeze i Rwamagana ntabwo ubuzima bwahagaze ubwo nagiye i Kayonza menya ko umuntu ariho n'abana uretse umuhungu wapfuye bavana mu nkambi i Kayonza baza i Rwamagana nyuma y'uko nahawe ubutumwa bwo kubaka igihugu 1994 nahawe ubutumwa bwo gufasha ubuyobozi mu buyobozi nanjye nabaye umuyobozi nk'imyaka 7 mu nzibacyuho ku cyahoze ari
komine muhazi uriya ngo inkware y'ubugingo itabwe tongo iryo yiga nanjye arusanzu nakoze muri iyo myaka numva nshimira inguzanyo kwa neza nk'icyizere nkazifasha mu kubaka muri imyaka y'ibirindwi haje ifome ya mbere nasubiye mu burezi ahangaha nawe ndetse umwaka umwe ukenzura mu burezi ukuntu hati badushyaga ngorera ade kanidarimwe ndayibona biyitatu mu busaza ubumve ngo mbanye ni poromosiyo ndabishimira imyaka yose nanjye